abana banjye babiri bamaze kujya mu gisirikare. Nashatse ko bajyamo ari batatu kuko bafite ari abahungu, ariko umwe arananira avuga ko atabishaka. Nabonye bavuga ko yewe ntegura umukobwa wanjye kuzayobora igihugu. Nabonye bavuga ko yewe ntegura umukobwa wanjye kuzayobora igihugu, ariko jye uwanteguye ninde? Mbanze mbabaze rero. Hanyuma ariko ndababwira n'ibindi. Yewe wanteguye ninde? Ntabwo nateguwe na data, ntabwo nateguwe na ni mwebwe. Kwanza mpora nababwira mwagezaho mukansezerera, ngewe ko nanjye, ariko singiye kuvuga ngo nanjye nkaba nkamwe, oya, ntabwo nzaba nkamwe. Ndabyanze rwose ibyo ngibyo, ntabwo nzaba nkamwe. Nzabaho uko ndiho, uko nshaka, ni kuba kubi kube kubi, ni kuba kwiza. Ubwo nibiba bibi nzabyishyura, niba byiza nzabyishyura. So ibyo ariko nabitwaye layitiri, ariko kubera ko bindeba ndavuga nti reka nzabikoreho komenti gusa mu bantu mbe mbirangije. Ariko ikindi, hari igihe ari umuryango wanjye, ari abana banjye, ni abanyarwanda nk'abandi. Bazabeho uko abanyarwanda babayeho, babeho uko babayeho mu buryo bwa buri munsi. Buriya abana banjye babiri bamaze kujya mu gisirikare. Nashatse ko bajyamo ari batatu kuko bafite ari abahungu, ariko umwe arananira avuga ko atabishaka. Bombi narabegereye ndabinginga, nabwo ntariko mwebwe shaho. Ariko impamvu nayo ndayibabwiraga. Mbaganirira amateka y'ibintu twanyuzemo n'abandi bose bakiri batoya, n'iki gihugu cyacu. Ntabwo ntariko mwebwe uruhare rwanyu ruzaba uruhe? Maze nkahora nibuka, hari amateka nibuka y'umubyeyi umwe wazanyakivara ahantu muri Ankore abanyarwanda babaga. Umusaza yohereje abana be 4 baza ku rugamba, bose bagwa ku rugamba. Hanyuma baje kumubikira abana be, ahamagara uwa 5 wari usigaye. Yari yashoye inka, yagiye, agarutse aramuhamagara ati sha, ati bakuru bawe bakubwiye ko baguye ku rugamba. Umwana yari atarabimenya. Undi aramubwira ati rero kuva iyi saha fata inzira ugenda usanga abandi aho bakuru bawe baguye. Iyo story ndayibuka, iteka iza mu mutwe. Ubwo rero nabwiraga aba bana banjye, ndababwira ko mwebwe
aya mateka yose mpora mbabwira n'iki bamwe narababwiraga bakiri batoya umwe aza kumbwira ngo daddy ngo ariko ngo those are horror stories niho kuvuga ngo ibyo bintu ni biteye ubwoba ariko uko bagenda bakura nkakomeza mbaha dozi okay so bamaze gukura abahungu ndababwira babiri rwose bo barabikunda barabishaka ko bazajyayo undi niwe wavuze yabigiyemo ntabwo atari kujya ntabwo bijyanye numva nshaka kumera ndavuga nti nawe kora ibyo ushaka niba udashaka kubijyamo kora ibyo ushaka ntabwo ese urashaka gukora iki ati yewe ati ndashaka gukora amafaranga tujye nindagiza kwiga nzajya muri bizinesi aranyurira ngo mwebwe ngo n'abo basore bandi barumuna be ati kubera ko icyo gihe muzaba muri mu bindi ati nzabatunga ati ndashaka kuzabatunga ati reka njye muri ibyo mwe mujye mu byo mushaka namwe ati zaburi so babiri bajya mu gisirikare ndetse nabanje kubabuza ndababwira ngo babanze bige bari barangije digiri ya mbere babwira ngo bakore masters hanyuma muzabone baravuga ngo ya mureka babanze bajyemo bakiri bato twabwiwe ko mu gisirikare habamo no kwiga bati dushobora gukorera izo masters mu gisirikare ndabemerera kandi numvise wakurikira inzira nanyuzemo n'ubwo irimo ibibazo byinshi ntacyo byaba bitwaye so ariko rero icyo mvuga ni ukuvuga ngo nababwiraga ariko abana b'abandi twose twakuranye twarwanye ku rugamba n'iki namwe so kuvuga ngo umwana w'umunyarwanda uwo ari we wese harimo n'abanjye akwiye kuba icyo ashaka kuba agakora icyo ashaka kuba icyo mvuga rero ni uko uwo mukobwa ngo uzagera perezida ntabwo nagira umuntu perezida ntibibaho ntabwo byakunda wenda nawe ntanabishaka ibyo ubwo ni politiki iri aho ikwiye kujya muri puberi gusa nta handi yajya so nagira ngo ngende soza mbabwira ko dukwiye kuba dufite politiki ifite purpose ifite vision ifite commitment ariko n'abantu batubonamo natwe tubonanamo nka kureba nkabonamo ukandeba ukayimbonamo bikareka byo kuba kubeshyana ntaho bigera intambara zindi za buri munsi ndizera ko ndungire yaba yazibabwiye ibya Kongo hakurya aha n'iby'iki ntabwo babibanyuriyemo hari icyo utavuze nababwira hari icyo wumva wasize inyuma nabanyuriramo nta by'amasezerano politike yabyo muri rusange niyo abantu bakwiye kumenya n'iby'amasezerano ni ibintu biri aho birimo uburiganya bwinshi n'iki ariko ndizere ko wababwiye ko muri ibi byose dukora tuvuga tubana n'abandi turwana n'abandi twaciye umurongo kera uvuga ngo igihungabanya u Rwanda cyo ntabwo twakihanganira u Rwanda ubuzima bwacu ko dushaka kubaho is something
we shall live for or die for. So there are no two ways about it. Ibindi reka nzabivuga ubundi muzongere mugire indi nama vuba bidatinze cyane. Murakoze cyane rero muramuze.